kurota uhunga inyamaswa zigiye kukurya za beast, ibintu bikoko bifite imbaraga, bivuze ngo n'umwuka wa karande n'inyatsi uri muri famiye uri mu kwirukankaho inyamaswa nyine zisanzwe. Noneho ikindi cya gatanu ni ukurota inyamaswa mbi zivanze n'abantu zirimo zikwirukankana. Inyamaswa zirepresenta karande n'imivumo, abantu barepresenta umutima wawe utabasha kwikura mu kintu. Uyu ni wa muntu uvuga ngo uhereye none ahanga handitse inzoga, ahubwo bwacya akanywa nk'amacupa menshi aruta ya mbere. Uyu ni wa muntu uvuga ati gendetse gusambana, ahubwo bwacya ukagira ngo amuroze gusambana. Uyu ni wa muntu uvuga ngo gendetse sinzonye nkungiye kujya niyiriza ubusa, ahubwo ukagira ngo kwiriza ubusa byabaye icyaha kuruta kutiyiriza ubusa. Urabyumva? Kuko yirukamwe n'inyamaswa ndetse n'abantu. Ikindi ni igitero cy'inzoka, gukwepa igitero cy'inzoka. Yego. Ni incakura, ni indyarya, ni insesezi, ni abamutsi, ni abarwanyi, ni abaguhiga, ni urupfu, ni imitego, ni amagambo, ni abanzi, ni uburozi, ni akaga Imana ibiguhungishije kugira ngo wirukanke. Icya gatatu ni igitero cy'amavubi. Ntabwo ari amavubi aya ngaya twumva turirimba, amavubi ari ngo nzohereza amavubi akujya imbere. Urumva n'Imana izo amavubi akujya imbere kugira ngo yice abanzi, noneho iyo arakwirukankanye bivuze ngo icyari kugutabara kirimo kiraguhiga. Ku bufatanye n'inzego zifite mu nshingano, ubumwe bw'abera Ministries bwiyemeje kurandura burundu igwingira ry'abana bafite imyaka 5 kugera ku myaka 12, tubondora, tubagaburira, tubashyitsa ku kigero cyiza. Kwita ku mwana no kwita ku Rwanda rw'ahazaza. Kwita ku mwana no kwita ku maboko azagusimbura. Nawe niba mu kigo kigushishikaje ukumva ukinezerewe, fatanya n'ubumwe bw'abera Ministries kubaka u Rwanda rw'ahazaza, turandura burundu igwingira ry'abana mu kagari ubumwe bw'abera bukoreramo. Ubumwe bw'abera Ministries si idini, si itorero, nubwo genda no kuba ryo, ahubwo no muragira kwisanzura agakora igikorwa cy'umugisha agikorera abera bose. Buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe, ariko twita ku bana, Imana ibaha umugisha. Amen. Ubumwe bw'abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Reverend Ntambabazi Jean Baptiste ubwo yasengaga Imana, yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi. Imana iramubwira ngo genda ubasuke amavuta, ubuzima buhinduke, nabo bahindura ubw'abandi. Ubumwe bw'abera Ministries ntabwo ari idini, nta nubwo ari n'itorero, ni umuryango wakira buri muntu wese akabohoka. Buri muntu wese mu itorero abohejejwe muri byo. Ubumwe bw'abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Suje nkwifurije kugira ibihe byiza nanone aho uherereye hose ukurikiye Ubumwe bw'abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Bari mu Rwanda, bari hanze y'u Rwanda, mwese tubifurije umugisha w'Imana, tutibagiwe n'abatameze neza mu buryo butandukanye, ababarwaye, ababarwaje, abagize ibyago mu buryo bwose butandukanye. Imana ibabe hafi kandi ibarinde, ibakize ikibi cyose. Turababwira ko Seeds of Joy barahabaye cyane, ndetse turi kwegereza no mu gihe cyo kwishyura mituweli. Harimo aba batabashije kubona ako gafaranga ko kuba bakwivuza, ubwo rero hari ababikora, turabashimiye cyane. Rero mushumba, waramutse neza? Naramutse amahoro, ndashima Imana kandi ndashima nawe. Nukuri nyemerere mbivuge muri iyi minsi, ndashimira abavandimwe bari kudutekereza dushyigikira kuri no murimo w'Imana. The Seeds of Joy nk'uko imutangaza ari kubigaragaza, twongere twirukana imirire mibi mu bana bato. Navuze ngo nyaboneka, iyo umwana y'umwana muto ni igihugu bukoreye, na hazaza hawe no kwiteganyiriza. Urumva giye ntago njya nibagirwa batugire neza mu bwana bwacu, ntago njya mbibagirwa. Kubera ko uyu munsi badahari, ariko hari abandi, hari abasigaye ngomba kwita kuri icyo gikorwa kandi igihe inzozi zanjye. Ukivuga kwita ku muntu, ku mwana cyane cyane, umwana nigaga primaire, nendaga gusoza, ariko mu rugo nta bushobozi bari bafite. Nabanaga na mama na bashiki banjye, ari we udukorera byose, akatugaburira, akatwitaho nyine mu buzima bwose nka single mother. So akazi kagezeho kaza kubura, bitari kubasha ko abasha kunyishyurira. Hari umuntu
akabibona ko ntagiye bimeze bite. Nabuze minervari, arambwira ngo uzi ku mugoroba nguhe minervari. nikaga hano hirya muri apaperi twishyuraga 6,000. arambwiye ndi umwana ntabwo nagiye kwiga, mubwiye impamvu, arambwira ngo nze kujya iwe ampe minervari. ndagiye ndahageze nyine ku masaha ya nimugoroba, saa 11, saa 12 ziragera, saa 1 ziragera, saa 2 ziragera, saa 3 ziragera, saa 4 ziragera, saa 5 ziragera, saa 6 ziragera, abantu batangira kubika nyine kwanura bajya kuryama. yaje saa 6:30 amafaranga ntiyayama. nta hantu umubabaro, nta handi kurira. bya bindi bavuze ngo icyo ukoreye umwana ntabwo akibagirwa, no tujya duhura. umuntu we yanyibwiye uze kuza umpe minervari, ubwo nishyize mu myanya ndababwira hari it's one of my family member. urumva igikomeresha narakomeretse buriya nkubize ukuri. njyewe mu by'ukuri ntabwo yari ayabuze, ariko ntabwo yari ayabuze, yari umukire pe. anatashye uramwibukije ntiwamwibukije bucyo? naramwibukije, namubwira, yansanze, urumva nanze gutaha ntamubonye. umugore akajya ambaza, namubwira ndamutegereje, yambwiye tuze kubohorera mu rugo ku mugoroba. bampa ibiryo ngo niki, ndavuga ya ntabwo nshaka ibiryo, ngiye nshaka minervari. aje arambwira ngo nta mafaranga afite. nishimwe ko warangije amashuri. ngo itaha, ngo waraye, ndabwira ya ndatashye. ntabwo wari gusinzira. buriya kubeshya umwana muto gishana abeshywe byinshi, hakaba no guha ibintu aguteza kandi gatego. nari ntegereje kumva ubugomege bankoreye. njye umuntu antega icyo kintu. twe twigaga nta minervari dusaba, ariko hari ibikoresho wagombaga kuba ukeneye. yego. ariko padiri antega umutego, ndawubona ndawusimbuka. ntabwo nawuvuga. ndawucecetse. abantu bakuru rega baba bazi ubwenge. ndawucecetse buriya hari ukuntu. niba ubasha kumpiye telefone ariko ntazi ikindi kintu kidashoboka, bimara iki? ariko buriya kubera ko twamenyereye imibabaro, uramubwira ngo kengomera isi ukigendera. bitabujije ko hari n'ababikora gutyo, undi akavuga akabona nta mahitamo, akagwa muri uwo mutego. ariko giye mbwira ko nta mahitamo gute? ninde wanzanye ku isi? ntibahari se? barahari, ariko ubwo ni uburofu. yego. kuko urumva ubundi yaguhaye babuza ko agiye yanyimye nta maboko afite yo kumva. ni ukuri nzihanganira ubutayu bwanjye, ariko tuzahurira i Kanani tu. nzihanganira ubutayu bwanjye. gusa ikintu namaze kubona cyo muri buno buzima, kunarimo tuvuga ku bana, uko ugenda uhemuka, uko ugenda ukora ibyo bintu, niko batekereza. rero numva seeds of joy, kunezeza umwana. kuko icyiza cy'umwana ni igihugu urerera. yego. ni umuntu urerera n'undi n'umuryango. ni itorero, ni umuryango, ni igihugu. njye mbona umwana akwiye gukingirwa, akwiye kurya, akwiye kwitabwaho. ubundi igihe burashinzwe n'uburenganzira bw'abana n'abafite ubumuga mu kagari, buriya ninjye muyobozi wabo. burya ni ibintu bashyizemo nkunda, ndabishinzwe muri komisiyo y'igihugu. burya nuko ntakunda kubivuga. nanjye buriya najyaga ngambirira nkavuga ni nyine kumwe ku rusengero haba harimo ibyiciro bitandukanye. nkumva nakwigira mu bana muri ekodime, nkumva nyine niho heza. kubera iki? nta mutima mubi bafite. ntabwo ari nk'abariya abantu bakuru. ngomba gutanga buri kwezi raporo y'abafite ubumuga, bahohotewe, bagize gute. rero ibintu by'abana bimbamo ku rwego
yego ntaca ku ruhande. So uyu munsi rero nshuti y'Imana twavuga ngo abantu kuri Seeds of Joy, yego yewe noneho numva n'abateguriye inzozi zitwa ngo dreams about escaping danger. ubwo ni ukurota uri guhunga cyangwa se ukwepa ikintu kibi, usimbuka ikibi cyagiye kubaho, yego indicating a range of personal, emotional and sometimes spiritual challenges. Can I repeat that? yeah Okay, thank you so much. Dreams about escaping danger, indicating a range of personal, emotional, and sometimes spiritual challenges. ubwo ni ukurota usimbuka umutego mubi cyangwa ikintu kibi gikaze cyane kuguhitana, bisobanura byerekana ko mu mwuka cyangwa se mu buryo buri spiritual ufitemo challenge, ibintu biri kukugora, bangamira, biri kukurushya. So izi ni inzozi akenshi Imana ikwereka, ikuwoninga, ikuburira, icyo twita onyo atari onion, onyo la mwisho, ikuburira, last warning, ni nka gasopo ya nyuma, gasopati y'ibintu itonde cyane. Urumva it's indicating it's a range of person, a range of person, range of personal, emotion and sometimes spiritual challenges. Bibu challenging kandi ukabona hari abantu benshi na challenges bagora. Yego Ubu nagukorera challenge aho kugira ngo wishime karakara ubundi ugira gute, bameze nka hari ukuntu abantu bagusembura bakavuga ati urakana kandi amuzi, iyo ukoze kino kintu aravuga kurusha ipasi, bakagikorera icyo ngicyo. ubwo ni ukugusembura, bakagusembura gahita bakubona. Nk'ubu ngiye barabizi ko ikintu cyitwa umwanda mpita mvuga sinceceka. akantu kaba karagoranye, bashobora kuntegeka mwanda hano amazira ntoki, amazira bigirenge, bagashyira nk'amazira amaso n'amazira amatwi byose bagashyiraho, ubwo nyine mpita nshwanyagurika niriwe njya kubaza ibintu byinshi. ibintu by'umwanda, flies flying everywhere. Ye kubona isaze kuyibonaho nicaye bugenda kubaza ibibazo bine. So urumva akantu gato nkubwiye, yego se kubera ikintu cya mbere kubura nko mu bintu byo kumvuga, sha nubwo wavuga ibyahe nanjye nta jambo rijya rinkomeretsa ngo bamvuze pe, oya nukuri pe. Shavuga ko ndi umurozi, ndi umwicanye, ndi bihehe, ndi impyisi, birakureba, bazategereza intama ye nziba niba ndi impyisi. ntabwo bikunyeganyeza kumvuga. harimo abantu noneho n'uruvugo rugora rubabera challenge nyine rukabajegeza. Uba muri ADPR bahakumva waba warasaze kuko nibo bantu bambere bazi kuvuga, avuga n'ibidahari, barabirema pe, barakuremera akanagerekaho ko yanabirose. Ati n'Imana yanambwiye ati buriya gikuzimu, ati buriya arisiga, ati nge turanaziranye, ati nta gakiza yigeze. Ukibaza niwe Imana yahaye umunzani w'agakiza k'abantu wenyine, kandi ariko urakumvise, nakumvise niwe Imana yahaye agakiza k'abantu, niwe yahaye umunzani yirirwa apima agakiza, yirirwa zerera apima, abaterekaho wabazajyaho ryarize. reka sha uruvuga abandi se rurivuga, uvuga nyiragore ntirugorama. Ariko ubundi tujye tuvugisha ukuri mu rugo, ubundi uwo munzani w'agakiza k'abantu wawuguze he? Kuri kubungano pima ngo buriya ngo gemba mvuze kuriya ngo cyavuze kuriya ngo ibintu byo icyo mbakundira ni kimwe. Iyo ukoze aho bari bavuga cyane, urabeshye wowe waraguye, wowe uri igisambo, wowe uri ujya ubibona ugikandaho. Buriya iyo ukanze ahantu hababaza umuntu arataka, reka ndabizi ngewe ni nko gukora ku ihoni ry'imodoka, ikinzani kinini gaterekaho gihaterekaho jeri yaterekaho runaka ashyireho, ukibaza we yitaho ryaro, we yiterekaho ryaro. Ni uje gupima agakiza k'abantu bari mu isi. Imana ibikwereka ngo hunga, uri mu gihe cy'akaga, iyo urota uri gukwepa, usimbuka ibyobo, usimbuka intwaro, usimbuka ibintu bikomeye, ukabona urimo uracika muri danger zone, mu bintu bibi cyane biguhiga. Icya mbere ubundi Imana ibikuburira ngo hunga vuba, wirukanka. Guhunga tuvuga si ugusohoka igihugu, si ugusohoka karitsiye, hungisha ibitekerezo, kuba maso mu by'ukuri. Nibi nawana ngombwa na karitsiye rego yimuke,
cyane ujya mbwira ngo barandoga ngo sinabuze uko nimuka, niba nkodesha barahenda kunyica bandoga nagiye sizara amazu, niba ari iwanjye ubwo turakutana nsenge, ubwo harapfa umurozi cyangwa hepfo jyewe, ntabwo nzahunga umurozi ahubwo nzamuhitana. Ruto ni ruto kandi ntabwo nzamuhitanisha imbunda cyangwa intwaro cyangwa isengesho. usenga Ubundi isengesho riryoshye ry'umurozi ntabwo ari saa cyenda ko saa cyenda bacuragura, baba ari maso burya nabo baba bakoresha bya isengesho ryiza we ni saa 6:30 ataritegura mu midiho ye, ukamudiha koko mu micezo, ukabanza ukagenda ukamusigira ahantu atari nyirantarengwa, badihura apfura byinura. ntabwo nari nzi ko n'abantu b'abasirimu badiha. Uti wabibwiwe n'iki? Yego, hari ahantu twari duturanye, ntabwo ndi buhavuga abantu bahamenye, ariko ni muri za Remera. Habaga abantu b'abakire bafite igipangu cyiza, bafite akazu ruguru gasize irangi keza, bafite ikintu bita imbwa, noneho n'amapusi menshi menshi menshi, kuko twari duturanye side to side. Ipusi zajyaga zisimbuka zikaza mu rugo, bakubona unayitera uvuga ngo shi, siko bakubwiraga nabi nk'aho ari umuntu wakubise ipusi nyumvira ipusi vrema barahari, baracuragura, bararoga, baradiha. Genziranye na benshi kandi ntacyo nabikoraho. Hariho nigeze kubwira hari ugeze kumbwira ngo ariko ngo ubundi pastor ngo wowe ngo uryama ryari, kuki utaryama? Uryama ryari nese kubera iki? Ati saa 6 uri maso, saa 9 uri maso, saa 10 uri maso. Ndamubwira ni ndasinzira, ariko iyo weguye ibyo bintu byawe nanjye mpita neguka. Ni ukuvuga ngo buri wese abacunga undi. Twarahuye kuko Imana yari yarambwiye ngo iriya nzu mba mbona ntizigera yuzura uwo muntu atabanje kuva mu isi. Inzu nubatse imyaka 8 yahaguruka ngahaguruka, kugera magomba gusenga saa 6:30 nkazengurutse inzu amaraso ya Yesu nkamanuka, narangiza nimugoroba nkamanuka nkagenda nkaturuka ku muryango, ateza imbaraga z'umwuka, ateza imbaraga kandi narangiza nkavuga cyane akumva ko nahageze. Aturyama ryari ubundi? Hari umunsi yasohotse atavunika igufa amujyana kwa muganga, arambwira ati niba wabinkoze pastor, nterega amavuta yacu asumba ibyo bidini byanyu. Mwese mwari mubiziranyeho, erega azi imbaraga ukoresha nawe uzi imbaraga akoresha. Ubwo yararindire ko ninkora nko kwijipo cyangwa kwicupa ngo asanga simbikoraho. Erega yukoze ibisani baretse gatoya, kenda ndetse data. Oya, ndagira ngo tugendane n'abadukurikiye bagira icyo bakuramo. Hari imbaraga wiyitiriye ko zigukorera, mu gihe utazizeye neza yaragucungiye ko ugwa amavuta akameneka. Yaracunze ko nkora nk'ibyo akora kugira ngo imbaraga zindimo zibe neutralite pari bikorwa by'ubupagani. Kuko niba acuraguramo inzoga, agacuragura sambana, agacuragura araguza, biranyoroheye ko mu inzoga cyangwa sambana cyangwa akora ibindi byaha by'ubugome, nkaba ntangiye kujya kuri range imwe nawe. Kuko iyo ukora ibikorwa bibi nk'iby'uguye uhita ujya mu isi, asanga rogenda cyari hahandi. Uwiteka aracyari Imana yanjye, ijambo riracyatuye muri njye, ndakubita nkunura nkamanura ngahweragiza, nkashikuza nkarandura, ngasetereza ngabyetereza. Nge daimoni ndamunyuka sinjya mubabarira ko nta mbabazi nzamugirira, kuko nta mpuhwe nzamugirira, kuko sindi inshuti. Rero undi nkubwira ibanga ryo gutsinda Jerry, iyo uguhiga mukora ibintu bimwe aragufata mu buryo bworoshye. Yego, ariko iyo uguhiga mudakora ibintu bimwe, kuba nk'abambajije ngo ariko usohoka ryari, ko buri ku mashini sohoka ryari, nyine usohoke bashyizemo twajuju rwose nsohoka. none se nta bantu basohoka yatangira agatangira gucumba ngo umutwe ngo urakurya ngo ugomba gusohoka ngo ugahindura location, nuwe se ngo no guhindura view. none se umutwe nuwe wamuganyiye
baretse kujya batega ubwo bujuju bwabo bw'ubufu batega mu nzira ngo buduhitane. Erega umunsi ariko nzambwa ni uyu munsi rero turahura mu gitondo rero ningiye kwambuka ari ahantu bashyize twatuntu, ariko ngo abaye gute ngo banambeshyira ntabwo wahaje kandi mubivuga muri mu rwenya dukina, ariko njye mfite icyo nshaka. Ndangije ndahatambuka ndigendera. Yego. Noneho nyuma ngiye kujya hanze ndamubwira nti ubarantumiye hanze ariko nsize nkuziritse nzasanga baragushyinguye. Ndakurambiwe. Burya abarokore mu bunanirwa gutegeka. Niba umutima utagucira urubanza Jerry, umutima nta kikukurega. Senga isengesho ngo uyu mugome wanjye sindi bumwimuke kuko siyo gahunda mfite. Uramuha agakiza ampa amahoro. Niba nta gakiza akeneye uramunkura iruhande umutembereze. Wamutwara he? Wamujyana he? Wamuhuza na Rusororo? Wamuhuza ni Kigali mu mujyi akajya gutura Kampala? Wamutwara muri Amerika? Icyo nshaka nuko mbona amahoro muri njye. Ariko se najya muri Kampala akajya kubangamira abandi, n'umwohereza muri karitsiye ajya kubangamira abandi, inzira nziza mu Busanzu wahamugeza byamutwara iki? Kandi ubwo ndabivuze era ko mu Busanzu babimenye. Imana niza hitwara umugome wawe, ariko akondisiyo ibi bakoraho utagira utabikora. So urakoze cyane. So ukurota uhunga umuntu ufite intwaro zicana. Intwaro hari nk'imihoro, hari nk'imipanga, harimo n'imbunda, ndavuga inigenero. Bivuze ngo iki uno muntu uyurose ibintu wese ucika ahangaha, biba bivuze ngo ubuzima bwawe buri mu kaga ko kutagira ikintu ushobora kwakira mu kubaho. Your life is in danger. Mbwira iminota hari yandebera ndashaka kubikora. Icya kabiri, uri kumwe n'abantu bafite ibikoresho byica. Bivuze ngo uri umukristo usenga ariko nturikuraho abagambanyi muri wowe, nta nubwo urikuraho abantu babi, ubitse ibintu bitari byiza cyane. Gatatu, kurota uhunga inyamaswa zigiye kukurya, za beast, ibintu bikoko bifite imbaraga. Bivuze ngo n'umwuka wa karande n'inyatsi uri muri famiye uri mu kwirukankaho inyamaswa nyine zisanzwe. Noneho ikindi cya gatanu ni ukurota inyamaswa mbi zivanze n'abantu zirimo zikwirukankana. Inyamaswa zirepresenta karande n'imivumo, abantu barepresenta umutima wawe utabasha kwikura mu kintu. Uyu ni wa muntu uvuga ngo uhereye none ahanga handitse inzoga, ahubwo bwacya akanywa nk'amacupa menshi aruta ya mbere. Uyu ni wa muntu uvuga ati gendetse gusambana, ahubwo bwacya ukagira ngo amuroze gusambana. Uyu ni wa muntu uvuga ngo gendetse sinzonye nkungiye kujya niyiriza ubusa, ahubwo ukagira ngo kwiriza ubusa byabaye icyaha kuruta kutiyiriza ubusa. Urabyumva? Kuko yirukamwe n'inyamaswa ndetse n'abantu. Ikindi ni igitero cy'inzoka, gukwepa igitero cy'inzoka. Yego. Ni incakura, ni indyarya, ni insesezi, ni abamutsi, ni abarwanyi, ni abaguhiga, ni urupfu, ni imitego, ni amagambo, ni abanzi, ni uburozi, ni akaga Imana ibiguhungishije kugira ngo wirukanke. Icya gatatu ni igitero cy'amavubi. Ntabwo ari amavubi aya ngaya twumva turirimba, amavubi ari ngo nzohereza amavubi akujya imbere. Urumva n'Imana izo amavubi akujya imbere kugira ngo yice abanzi. Noneho iyo arakwirukankanye, bivuze ngo icyari kugutabara kirimo kiraguhiga. Hindura imikorere y'Imana. Kuko Imana yarabwiye ngo nzohereza igitinyiro n'amavubi bajya imbere mubashe kwakira igihugu cyanyu. Usimbuka urwobo rurerure. Bivuze ngo uwo mwashakanye cyangwa uwo muri famiye cyangwa mwene wanyu cyangwa uwo musangiye business cyangwa uwo musangiye indi gahunda mwakoranaga, deja yagucukuriye urwobo ugiye kugwamo kugira ngo nurugwamo babone uko batwara ibyawe cyangwa abanyaga agaciro kawe, nawe ugenda usebe. Ugomba guhunga wirukanka. Ikindi gikurikiyeho, usohoka mu nzu iri gushya. Yego. Bivuze ngo niba uri Mariya hari ugufite, hari nk'intambara. Niba uri umukobwa kurayo, fiancé ntahari. Niba uri umuhungu kurayo, fiancé ntahari. Niba uri umubyeyi ukuze, menya ngo abana bawe nta mahirwe n'umugisha bafite, ariko nusenga bizakunda. Icya gatatu ni ukubona usohoka mu mirambo y'abantu. Yego. Bivuze ngo icya 10, bivuze ngo yurose usohoka mu mirambo y'abantu, bisobanura ngo Uwiteka kurokoye ibyago n'amakuba. Soro kugira ngo izi nzozi ubashe kuzimaintaininga, icya mbere irinde gukora nk'ibyo bakurwanya bakora. Kiranuka, ubaha Imana, senga, menya icyo gukora, nasize uburyo yigomizeho ntuyirekure. Bantu b'Imana mukomeze mudufashe mugubwe neza. Mbifurije umugisha w'Imana. Amen. Amen.